turabasuhuje mwese mukurikiye gahunda y'ikiganiro cy'ikigo cy'imisoro n'amahoro. Ni ikiganiro tugiye kwibanda ku musoro ku nyungu ukomoka ku musaruro abacuruzi n'abandi bantu bakora ibikorwa bibyara inyungu babonye mu mwaka ushize wa 2021. Ni umusoro uri kumenyekanishwa ukanishyurwa bitarenze itariki ya 31 z'uku kwezi kwa gatatu. Muri iki kiganiro turibanda kuri zimwe mu mpinduka zabaye mu kumenyekanisha umusoro. Ikindi nuko ari nk'abacuruzi nabo batangiye ubucuruzi bwabo mu mwaka ushize wa 2021, uyu munsi nabo bagomba kumenyekanisha bakanishyura umusoro wabo. Nkuko natangiye mbabwira, ku itariki ya 31 z'uku kwezi kwa gatatu ari wo munsi wa nyuma wo kumenyekanisha no kwishyura umusoro ku nyungu. Umusoro uri kumenyekanishwa ukanishyurwa bitarenze uku kwezi kwa gatatu. Nkuko ikigo cy'imisoro n'amahoro kimaze iminsi kibisobanura birambuye, hari zimwe mu mpinduka zabaye mu kumenyekanisha umusoro. Iya mbere nuko abacuruzi bamenyekanisha umusoro ku nyungu, hari aho bemeza muri sisiteme ko ibyatunze umwuga ari ibyanyabyo kandi babitangiye fagitire zemewe za IBM. Ikindi nuko bashobora kwerekana ibyatunze umwuga bifashishije imenyekanisha bakoze muri gasutamo cyangwa se ry'umusoro ufatirwa. Indi mpinduka yabaye mu kumenyekanisha umusoro ku nyungu nuko abasora bafite ibyatunze umwuga bidafite ikimenyetso kibigaragaza, ariko nanone hari amakuru ahamye yemeza ko hari ibyo basohoye. Ikigo cy'imisoro n'amahoro cyabemereye 27% ikurwa mu musoro usoreshwa. Imenyekanisha ry'umusoro ku nyungu wa umwaka wa 2021 habayemo impinduka zo gukora validation mu Kinyarwanda, ngira ngo ni ukwemeza ibyatunze umwuga bya nyabyo bikomoka kuri ku nyemezabuguzi zikozwe mu buryo bw'ikoranabuhanga za IBM, cyangwa se bigashingira ku kumenyekanisha ryo muri gasutamo rigaragaza ibyaranguwe ku bacuruzi babitumiza mu mahanga, cyangwa se kubishingiye kuri declaration z'umusoro ufatirwa, cyangwa se bigashingira kuri 27% twemereye abasora kuzakura mu musaruro usoreshwa ari uko gusa ibyatunze umwuga bitari muri bya byiciro bitatu narimvuze. Izo mpinduka rero zijyaho nuko hari hagaragaye uburyo bw'uburiganya navuga butuma habaho gutubya umusoro ku nyungu. Mu myaka yose yatambutse twagiye tubona ibigo byinshi bikora ibikorwa by'ubucuruzi bigaragaza ko baba bahombye, ariko hakorwa igenzura ari ryo audite kenshi bikagaragara ko hari ibyatunze umwuga biba bitari byo, biba byakuwe mu musaruro usoreshwa ku buryo bw'uburiganya. Bityo rero RRA itangira gutekereza icyo yakora kugira ngo abantu basore uko bikwiye kandi basore inyungu nyakuri zirizo. Ubwo rero twifashishije ikoranabuhanga rya IBM dusanga ni inzira ya mbere yo kwifashisha kugenzura koko ibiba byaratunze umwuga bikwiye kuvanwa mu musaruro usoreshwa. Ariko tutiyibagije n'ibindi birangurwa hanze, hanyuma n'ibindi byose umusoreshwa ashobora gukura mu nyungu zisoreshwa bitarabashije gutangwaho inyemezabuguzi za IBM cyangwa se bitararanguye hanze. Ni izo mpinduka rero zabaye kumenyekanisha, ubu riri muri sisiteme. Iryo menyekanisha rero mu buryo buri automatique cyangwa se sinzi mu Kinyarwanda uko nabivuga, ariko iyo ukoze imenyekanisha ukashyiramo fagitire zitari za IBM cyangwa se akaba atari imenyekanisha rya gasutamo, cyangwa se bikaba atari declaration y'imisoro ifatirwa cyane cyane kuri service ziba zaguzwe hanze cyangwa mu gihugu, ntago bikunda. Bisaba ko umukozi wacu asuzuma neza akareba ikibitera, ariko mu by'ukuri kuri izo mpamvu eshatu iyo atari byatunze umwuga biri muri ibyo byiciro bitatu ntago bikunda. Ibisabwa ni uko abasora bamenyekanisha hakiri kare kugira ngo izi mpinduka zitababere imbogamizi, ariko barasabwa no kutwegera kuko ikoranabuhanga rihari ririmo rikoreshwa, nubwo ari risanzwe ryo kumenyekanisha umusoro ni risanzwe mu by'ukuri ntacyahindutse, ariko iyo declaration hari imigereka yahindutse kugira ngo bifashe bwa buryo twavugaga bwo kugenzura ibyatunze umwuga birimo bikurwa mu musaruro usoreshwa.
Iyo migereka rero yagiyeho nubwo twigishije cyane muri uyu mwaka w'utambutse twafashe igihe kinini cyo kwigisha abasora uburyo izakoreshwa. Yewe twasabye n'ibitekerezo mu babahagarariye batandukanye, abajyanama babo mu by'imisoro, abakontable basanzwe n'amashyirahamwe yose ashamikiye kuri kubacuruza bafasha mu byo kugenzura iby'imisoreshereze. Abo bose rero nubwo bigishijwe bihagije ariko natwe twashyizeho ekipe yihariye kugira ngo ibafashe. Ubwo rero igisabwa nta kindi ni ukumenyekanisha ku gihe. Wabona bikugoye nk'umusoreshwa ukaza ukatwegera nka RRA tukagufasha. Itsinda rirahari ryashyizweho hano kuri headquarter ariko hari n'abandi bakozi hirya no hino mu ntara bahuguwe kuri iyo migereka yose no kuri iryo menyekanisha rishyashya. Abo bose barimo barafasha abasora ku buryo butandukanye. Ubwo rero nicyo tubahamagarira no kutwegera no kumenyekanisha ku gihe kugira ngo birinde gukererwa. Kuva mu mwaka w'2020 ikigo cy'imisoro n'amahoro gitangije ku mugaragaro gahunda ya IBM kuri bose mu bacuruzi n'abandi bantu bakora ibikorwa bibyara inyungu. Ahi gahunda yanajyaniranye no gushyiraho uburyo butandukanye bw'ikoranabuhanga bufasha abacuruzi gutanga IBM zemewe. Aho uyu munsi hari abacuruzi basaga 151 banditse muri gahunda. Abakora ibikorwa bibyara inyungu bakomeje kwibutswa ko mu gihe cyo kumenyekanisha umusoro ku nyungu w'umwaka wa 2021 ibyatunze umwuga bizemerwa ari bizaba biherekejwe n'inyemezabuguzi za IBM gusa. Iyi ni gahunda izanakomeza no mu yindi myaka ikurikira. Ahangaha rero nk'uko nari natangiye mbisobanura kuko inyemezabuguzi zizajya zemerwa gusa ari za IBM kandi mu by'ukuri akaba ari intambwe duteye tumva tutazasubira inyuma, tuzakomeza kuvalidatinga expenses cyangwa se kugenzura ibyatunze umwuga bikurwa mu musaruro usoreshwa. Turasaba ko cyangwa se birasaba ko abasora bose cyangwa se uwari wese utangiye ubucuruzi yihutira kuza guhabwa IBM. Ni sisiteme dutangira ubuntu muri telefoni irakora, muri mudasobwa, muri POS ikora kuri gadgets nyinshi zitandukanye zikoranabuhanga. Ni ukwihutira kuza rero kutusaba iyo sisiteme tukayimuha akajya kuyikoresha, hanyuma bikanasaba ko buri wese ugura yazajya asaba inyemezabuguzi ya IBM tukitwararika rwose. Hanyuma ikindi ni uko nanone abasora bose bakwirinda kwakira inyemezabuguzi za IBM zitubije kubera ko ikiguzi baba bamushyiriye kuri iyo IBM nicyo kizemerwa muri sisiteme mu gugo igihe arimo akuramo ibyatunze umwuga mu musaruro usoreshwa. Ibyo rero nibyo numva by'ingenzi byakwitabwaho, ariko mu by'ukuri n'abagurisha nabo bakagira umuco wo gutanga inyemezabuguzi kugira ngo n'ababaguzeho babone ayo mahirwe yo gukura ibyatunze umwuga mu musaruro usoreshwa kugira ngo badasorere inyungu nyinshi zirengeje izo babonye. Abacuruzi bashingiye ku mpinduka z'ibikorwa by'iterambere bigenda bikorwa hirya no hino mu gihugu. Uyu munsi gutanga umusoro abacuruzi benshi bamaze gusobanukirwa akamaro bibafitiye. Nje hano kuri Rwanda Revenue bamaye serivisi birakunze. Ubu ndamenyekanishije umusoro ngiye kwishyura amafaranga bambariye. Ndi umumotari mw'uyu mujyi wa Kigali. Buriya gutanga umusoro ni ibintu byiza cyane kuko iyo turebye imihanda yubakwa, tukareba amashuri yubakwa, ibyo ngibyo byose biba byavuye muri wa musoro tuba twatanze neza. Umusoro ku nyungu ufite akamaro kanini cyane ndabivuga muri rusange ku gihugu. Of course harimo kuba umusoro uzakoreshwa mu bikorwa remezo by'igihugu, harimo kuba byibuze nanjye nzaba ntazi umusanzu wanjye mu kubaka igihugu. Ku rundi ruhande ariko, nubwo tuvuga ku musoro ku nyungu abacuruzi bari kumenyekanisha bakanishyura bitarenze itariki ya 31 z'uku kwezi kwa gatatu, reka tunababwire ko hari n'abatangiye ibikorwa by'ubucuruzi mu mwaka ushize wa 2021 nabo basabwa kumenyekanisha umusoro wabo. Umuntu ukora ibikorwa by'ubucuruzi wabitangiye mu mwaka haba hagati cyangwa umwaka utangira nawe asabwa gutanga imenyekanisha ry'umusoro ku nyungu kuko amezi aba yarakoze bashobora kuba arimo inyungu kuko zisoreshwa, bityo rero nabo barasabwa kumenyekanisha umusoro ku nyungu
ariko nabo ibyo basabwa ni nk'ibyo nabandi bose basabwa kuko basabwa kuba bagaragaje umusaruro usoreshwa umusaruro babonye hanyuma bagakuramo ibyatunze umwuga bakabona inyungu zisoreshwa gusanga nagira ngo mvuge ko ntabwo ari buri wese utangiye ibikorwa by'ubucuruzi ubugomba mu byukuri kuba afite umusoro ari bwishyure hari igihe ashobora kubara ibyo mvuze bijyanye na ibyo yaranguye ibyo yagurishije ya kuramo ibyo yaranguye agaciro yarangurishije n'agaciro yagurishije agasanga ari mu gihombo hari yewe nabatangira bakiri bato cyane bakajya muri flat regime ariko hari n'abandi baba bakiri hasi cyane batarageza kuri miliyoni ebyiri z'igicuruzo cyabo baba badasabwa gusora ntibabe mu by'ukuri bafite inshingano zo gusora kuko basonewe rero biterwa nanone n'igicuruzo usora yagezeho cyangwa se umusaruro yabonye dukurikije itegeko agasora akurikije icyo yabonye nk'umusaruro kuko hari abasonewe mu kurushaho kwibutsa abasora kumenyekanisha no kwishyura umusoro ku nyungu hakiri kare ikigo cy'imisoro n'amahoro kimaze igihe kibutsa abasora impinduka zabaye mu kumenyekanisha umusoro bitewe n'ubu butumwa butangwa buri gihe abasora bazi neza ko kwishyura kare bituma birinda ingaruka z'ibihano by'ubukererwe akenshi bikunda kubaho kubera kwirindiriza umunota wa nyuma nabashishikariza kuba baza bakishyura hakiri kare mbere y'uko iyo tariki igera otherwise nigera umva n'ibya bihano no kwirinda ibyo bihano bidateganyijwe n'ibyo bihombo biza muri kampani zabo kumenyekanisha no kwishyura umusoro hakiri kare ni nabyo ikigo cy'imisoro n'amahoro kibutsa abasora kubikora hakiri kare cyane nk'ubu hasigaye iminsi mike ngo itariki ya nyuma yo kumenyekanisha no kwishyura umusoro ku nyungu igere iyo rero buri gihe hasigaye igihe gitoya nk'iki ukabona wenda hari abataritabira kumenyekanisha twabibonye kenshi barakererwa bagafatwa n'igihe rwose ugasanga baguye mu bihano bakaza gutakamba bati sisteme byagiyeze bishya biracika internet yaranze bwanyiriyeho ndahamagara mu ijoro mbura uwakira telefone hari ibibazo nk'ibyo twagiye tubona kenshi ku munsi wa nyuma abantu bagatakamba bakaza ari benshi rwose bakitabira ariko ugasanga ni ku munota wa nyuma nyine tukananirwa kubafasha kubera iki baje ari benshi bose basaba serivisi imwe bayisaba ku bantu bamwe ubu rero iyo dutangiye hakiri kare dusaba abasora ngo bamenyekanishe hakiri kare hari icyo biba bivuze tumaze igihe kinini ngira ngo uyu mwaka wose tumaze tuvuga ngo mumenyekanishe ku gihe kuko nta kindi bisaba ni ugushyira hamwe gusa amakuru ajyanye n'imenyekanisha ukayashyira muri sisiteme ya RRA ugasubmitinga nta kindi bigusaba niba hari n'ibyo akeneye gufashwaho akegera itsinda ryacu twashyizeho rikamufasha ariko tukirinda izo ngaruka zo gukererwa no kuza ku munota wa nyuma kuko bituma habaho ibyo bibazo noneho bigatuma abasoreshwa bakererwa bagacibwa ibihano ari nabyo tuba tutifuza niyo mpamvu dutangira kare tubibasaba ubwo nibwo butumwa bwa mbere natanga ubundi butumwa natanga nuko nubwo birebana n'imenyekanisha rizaza ariko gukomeza kurushaho kwiyumvamo gutanga inyemezabuguzi za IBM kandi ku buryo bukwiye kandi bwuzuye kubera ko mu by'ukuri gukomeza gukorera mu buryo bwihishe cyangwa butari bwiza bituma habaho gutubya umusoro kandi iyo habayeho gutubya umusoro umuntu ntiyishyure umusoro uko bikwiye hari ingaruka biteza ku iterambere ry'igihugu kandi iyo igihugu kidateye imbere twese tukirimo n'ubundi twese dusigara tutateye imbere njye nkumva ko hari hakwiye ko abasora n'abandi bose n'abaguzi bagira uwo muco abaguzi bagasaba inyemezabuguzi ariko n'abagurisha nabo bakazitanga tugeze ku musozo w'iyi gahunda y'ikiganiro cy'ikigo cy'imisoro n'amahoro ni ikiganiro twagarutse ku musoro ku nyungu w'umwaka ushize wa 2021 abacuruzi n'abandi bantu bakora ibikorwa bibyara inyungu bari kumenyekanisha bakanishyura bitarenze itariki ya 31 z'uku kwezi kwa gatatu ku bijyanye n'impinduka zabaye mu kumenyekanisha umusoro ku nyungu wifuza ibisobanuro birenzeho ushobora kuduhamagara ku murongo wacu utishyurwa w'ikigo cy'imisoro n'amahoro 3304 hari kandi n'inyigisho nazo twateguye ushobora gusanga ku muyoboro wa YouTube w'ikigo cy'imisoro n'amahoro mu gihe wanditse ijambo duhugurane maze ukareba uko bakora declaration y'umusoro ku nyungu
w'umwaka ushize wa 2021. Ushobora kandi no kutwandikira ku mbuga nkoranyambaga zacu z'ikigo cy'imisoro n'amahoro, naho tukagufasha.